Mami. Uzi kantine utuma ya posta inze. Oya ntago nigeze nsura statue y'uyu munsi. Kuki utarebye? Twiza harimo nyine ijambo ry'Imana. Mukata. Nibyo muhoramo ijambo ry'Imana, indirimbo z'Imana. Niyo mpamvu utakigaragara mu rugo. Uhora wagiye sinyikubona uraho wirukanse imirimo umva n'ukiganira na nyoko uri mu Mana uje kukureba nta kubona uri mu Mana. Ndabirambiwe ndabihaze. Ntabwo mbikeneye ntabwo mbishaka ni wanjye. Nta kindi kiganiro uri kuri telefone ni ibintu by'Imana tatine ya postinze ibintu by'Imana. Ntushobora kumbwira ati navuye aha nahuye na kanaka ni ibintu by'Imana. Oya hani wanjye oya simbishaka. Ariko ijambo ry'Imana rirafasha mama. Birafasha ariko ntabwo biba ngombwa kubihoramo. Iyo ubihozemo cyane bikugira ikigoryi. Sindumva umbwira umuntu usore mwahuye, sindumva umbwira wakubwira ijambo ryiza, ni ibintu by'Imana, ni ibintu by'Imana. Waramutse Sheri, ni umukobwa waba wansesheje yanesheje umutwe. Tubahise gutesha umusatsi. Umutwe ibintu byo gusenga, sindumva mbwira ko yahuye na Sheri, sindumva mbwira. Ariko si umukobwa wanjye wamuretse ko akiri muto y'ubundi uramushaka. Muto yaje ategereje kumera amahembe. Ntajya kubura ariko ntabwo umuntu yeza ntufashe n'uwo muri ahasi umukobwa ajya ndabarambiwe muri ambere uzamujugunya muzugunya muzugunya namugira inama nyina agiye muzanye azahera hano nabindi gusenga gusana nabindi akuba gukora umukobwa wanjye nakureka oya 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 uzamuha uzamugira umugore se ubundi ubona ihereza ririye Asa kuba mu rugo rwacu se cyangwa mu bakuza yo gushingura ariko azashingamo igihe kigeze igihe ariko ntarumva n'umunsi umwe ambwira ko ari umuntu bakundana ari umuntu baziranye bwanyumvira ukanesheza umutwe umukobwa oya ntaho ntesheje umutwe n'uwo asa n'umuhanga neza n'uwo mufasha yabuze ibyo kurya yabuze kurya ibyo buri mu rugo se ibyo kurya ibyo kurya ntabwo ari cyo kibazo ntuzi ikibazo ushinzwe ikibazo wambara akura nta magambo menshi ntire yewe ibyo kurya amasaha ari kumfata kirafatanye aha nakundi kadogo kadogo Ni nano. Ona arancha mawo no nevu mu. Ari tamaka kutera. Akora sese. Iki kigira ubwengera ibyatsi babiza na munzu. Ariko se ni umuri urugo abantu bose bari hajya ngo nta mutima uba ufite wajya ngo naguhuhe ntabwo kireba taka ibyo ngibyo mubwo ibyo umugore yabwira mu rugo kadogo ubwo ugiye mubwira iki nanjye guta ibyatsi ibyatsi ubundi wagira ngo ibyatsi muri saro ko ntatari bwenge tegura za mbuto no gutinyije amafaranga nose si wa mukobwa yayanyatse nk'uwo nese umukobwa wanjye niwe nayahaye ko nayahaye kuri wowe utumye gutya nose ngiye ko ndi umukozi ngiyeho n'ubu nakwituma umukobwa wawe nyaramwatsi kubera ko nari ngiye kujya gusenga nabonaga afite akazi kenshi nabwo aho nimanuka ndagira nyine ndazigura gusenga byagusenga kwanyu urakumvise ni wo mworo ibintu byose ni ukujya gusenga ibintu byose bigapfa wegiye gusenga yagiye gusenga ni usiga gutuma unukanuka kandi amakosa yawe amakosa yawe niba usiga gutuma unukanuka unukanuka ukaba ugenda ugiye kuzishaka kubyuza ukaba ugenda ugiye kuzizana rero yego n'ubundi nawe niteguye ntabwo niteguye kugira ngo ntabwo ngiye tujya na kwanza kubera ikintu cy'ubuzima niba se siwe yanyitse ejo sinako nazizi ngwino nkwerekeze nkwerekeze mu gihe ariko ndi nyuma wuke bava wakambaye inkweto uragenda uzi ko witwaye nk'ikintu ntangira nakumva nta gikobwa si amafaranga ubundi sinakana nta byizane ruguru mu kiriya gipangu cyane haruguru nasize imana niho nirirwa none se ikibazo rero ni kagwa kamisha sibyo wigaragaze sibyo ntabirenze
ugomba kumbwira ko no situation zose zimeze naho ukore imiti tu okay nayo binanyiza kwirwaneza nayo Now go see man. Singura sin deva riya ra hepparu ra sa mukari. Yes. Nisi kumana wari kurwana. Mbaye mu barwana musinzi no kurwana. Sa jindure. Ntabwo rero nuko subireba wagiye wancoko. Genda je kuzacya kinyoma wagira ko. Kandi bura bura bura. Sura ni wowe ukoze ntago birawe. Nda subizana nyine gira vuba vuba. Eh. Kandi bura ngubuna na gusita kuza kuza. Sana bya. Sume, sana ndabira kugenda gute. Usibye inyuma rutabe turabitwara gute. Yani mbe kwa ishi wayici. No esundi si wowe, sina kugira ngo umereza mvira pe mu kwa suka. Kugikanura gusa. Shiramu hamwe. Tragozi nazo ngi nayo ntragozi riye. Sawa. Sawa nyine. None se bigenze bite? Andro tracitse. Ariko none gusa nabapana. Ya. Ya koko. Kozan. Nabamenye ibyanyu. Yimo. Ya koko. Ndasi cyari wakurucyakira uzukugiye ndanagenda akabundi cyabaye gite winsika kabura wakurucyabaye we cyane se gona guhamagaye uze kare cyaje utinda cyane nari nabuza akamoto kandi urabizi vumbi ry'iyi minsi mwana ntago wapfa kurizamo gutya eh noneho burya noneho burya wanywaga nta wirebe aza kurangiza aramwe ndabibona tu ndabibona ariko hari ubwo duherukana hari amakuru arugiye ko ariko nta kintu ugeze umbwira amakuru kwa makuru ntayibuka Hey, Mvuze ashaka kunkubita ndanje ndikomereza n'izindi yaziriye kagiye bivuga urumva woya nta makanyere mu rugo rwa nyiro nta namaze nkeneye amakuru yose uke mu kibazo muso ngiye kwaza saka ikibazo cy'ikimwe ndali bye ekije mura akoze na amapose sawa ngaruke nsanga ikibazo cy'ikimwe cyacyakemutse ntabwo nanjye ndahirana n'amarandi sawa nawe no gutuma bivuga gutyo nawe umva nawe nkubure Foi o Rangir. Vindo não vi se cada um vai ficar nem vestido de vassoura.